Baraka, you are one to take
Kristo wabuze ntagari wabaye bize ni wowe wabaye bize ni njye wabaye
wabaye mbizi rero ariko twibutsa ngo tugaruke ku isoko haleluya amen ndabizi neza ko buri wese hano afite ahantu ahurira n'Imana ye sibyo ushobora ko ari mu ijambo ushobora gupfukama ukumva connection y'Imana haleluya ushobora kugenda ahantu mu bwiherero ahantu wenyine bwiherero ukumva connection y'Imana Menya neza ko ari nje Inyuma yanje inyuma yanje Nitwagendanye ubu ari bwo nguta mu nzira Oya siminduka, oya siminduka, imbabazi ziri hafi yawe. Yesu we, nitwagendanye, ubu hari bwo nguta mu nzira. Uwo mwami wacu ntagahinduka, oya, oya siminduka, imbabazi ziri hafi yawe. Oya siminduka, oya siminduka, oya siminduka, imbabazi ziri hafi yawe. Oh, no.
ugomba kuba n'ubu ndibone kure y'urusaku inyuma y'abantu kure y'imano zawe hafi y'ijambo ryanjye kure y'amagambo hafi y'umutima kuri y'amazi haleluya kure y'urusaku Imana ivuze ngo uko nahose n'ubundi ko ndi isezerano ryanjye ririhinduka ngwino mwana wanjye aho ugomba kuba n'ubundi ho ndi turi Imana uko nahose uko nahose n'ubundi ko ndi isezerano ryanjye rihinduka wino mwana wanjye aho ugomba kuba n'ubu niho ndi uko nahose uko nahose n'uyu munsi niko ndi isezerano ryanjye rihinduka Imana yatwibukije ngo dusubireyo. Haleluya. Nimara kuvuga gutyo. Haleluya. Amen. Ndongera kubabwira ko Imana yacira indi sezerano ryayo. Tuvuge ngo abakijijwe, abatarakizwa twegere tujye kuri hehe aho twahuraga n'Imana. Abasubiye inyuma twegere ahandi twahuraga n'Imana. Sibyo? Amen. Uwumva aratentebukiwe azegere hahandi yahuriraga n'Imana ye. Haleluya. Amen. Abakijijwe tuzamura ibiganza.
abakijijwe nabandi bagiye kuza badusanga. Haleluya. Amen. Dufite isezerano rimwe. Haleluya. Amen. I gufite isezerano. Oh, Imana ihoraho. Baba, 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 Baba
muguruza vuze ko yesagira neza ninde wa muguruza mamije ko yuzu imbabazi ninde wa kwihakana ko azagaruka yanibaza ko kugaruka kwe kuri bugufi ahara azasanga tukiriho cyangwa se bamwe baragiye ariko azagaruka amen azaza mwama azaza kandi n'ibyiringiro byacu kuza kwe niko kuruhuka niko gukira kwacu kuzuye azaduhindura duse nawe amen Yanibaza ko kugaruka kwawe kuri bugufi ibimenyetso birarimbanije Yanibwira ko asanga ngihumbe ku mwuka w'abazima Ariko ntacyo nawo wasanga narasinziriye Iri jwi ryanjye rikazime mu matwi y'umutima wawe Namusanzure sinkabure ingororano yawe Namusanzure sinkabure ingororano yanjye nzahagarara ku munara ahirengeye aho ndindira
amatwi numvi cyambwira nzamuhanga amaso nzamukorera muhakweho nzamwegurira ibyanjye sinzamukeresa nzamuke sawe gusa Yesu nguhaye ubugingo bwanjye kandi nguhaye umutima wanjye wose ndetse nguhaye ubuzima bwanjye ngutira igitambo gitamburuka neza imbere saraba kubera ko ni wo shingiro umwami Yesu yabambweho amen biragoye cyane ko umuntu ashobora kuvuga amagambo menshi atavuze umusaraba iyo bintu mba numva bisa nk'ibituzuye ariko umusaraba ni wo shingiro ry'agakiza kacu cya kabiri rero
nuko Yesu azagaruka nyine mumbabare nongere mabwire ngo azaza amen amen ngamazaza igihe kimwe ijuru rizasaduka abamwe bamwumvaza banamubone ubwo imanda zaba zivuze amen umu Kristo wese akwiye kwicarana ibyo byiringiro ko Yesu azagaruka Thank you.
mbifurije mwese kuba maso no kwitegura ko Yesu azaza Imana ibahe umugisha urakoze amashyi menshi nanone kuri Alex dusabe kandi nawe imperezo ye igihora urakoze ijambo rito cyane ugereranije n'ibyo ngorera urakoze n'iryo mfite gushimira ibyo ukora umunsi sinakwigamba sinakwirata sinabyiyitirira bikesha Uwiteka sikubw'imbaraga zanjye yose ni wowe Mana wakoze ibirenze ishimwe ni ryawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze ishimwe ni ryawe ushimwe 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 wakoze ibirenze ishimwe ni ryawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze Ushimwe, ushimwe, wakoze ibirenze, ishimwe ni ryawe. Udashoboye ibyo wakoze birarenze ishimwe ni ryawe ntibabyumva nk'uko mbyumva ntibabizi nk'uko mbizi wakoze ibirenze ishimwe ni ryawe ntibabyumva nk'uko mbyumva ntibabizi nk'uko mbizi wakoze ibirenze ubwenge bw'abantu ushimwe ushimwe wakoze ibirenze Ushimwe ni ryawe ushimwe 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 wakoze ibirenze ushimwe ni ryawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze ushimwe ni ryawe ushimwe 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 wakoze ibirenze ushimwe ni ryawe Wakoze ibikomeye ushimwe wakoze ibirenze amaboko yacu ushimwe ryawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze ushimwe ryawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze ushimwe ryawe Ushimwe, ushimwe,
kwigamba sinakwirata wakoze ibirenze ishimwe ni cyawe amashuri tuyiga turi benshi wowe waduhaye akazi ishimwe ni cyawe waturinze imva udukiza urupfu n'ukuri Imana uri mwiza ishimwe ni cyawe amahoro y'umutima ni benshi bayifuza waduhaye ayabadatangwa ni ishimwe ni cyawe ingo zubatswe hari nyinshi shimwa wowe kiduhaye kubaka mu mahoro ishimwe ni cyawe urubyaro ni benshi barusengera waduhaye kubyara turaye ishimwe ni cyawe mu muhanda impanuka zibamo ni nyinshi wowe uduha kugenda tugataha amahoro ishimwe ni cyawe n'ukuri ni byinshi ni byinshi havuna shimwe yacu aya mashwa nagushima avuga ineza yawe wakoze ibirenze ishimwe ni cyawe abahanzi niba byumva nkanjye niba bizi nkanjye gusa reka ngushime ishimwe ni cyawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze ishimwe ni cyawe gutangira umwanya tukawusoza amahoro n'ubuntu n'ineza yawe ishimwe ni cyawe kumenya iby'ubuntu bwawe n'uburyo udukunda ngambi ni wowe wabishimye ishimwe ni cyawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze ishimwe ni cyawe intambara zo ntizabuze gusa ni wowe wadutsindiye akira amashimwe mana ushimwe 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 wakoze ibirenze ishimwe ni cyawe ushimwe ushimwe wakoze ibirenze ishimwe ni cyawe Who's the Kurinda?